ugize gutya uratunguranye uti ariko ngewe cyo kuburana ntabwo ndakomeza mu rubanza kereka ni muza mukambwira ukuntu mwangejeje hano. Ibintu byatunguranye cyane cyane ko urubanza rwarimo rukurikirwa n'amaradiyo menshi cyane mpuzamahanga byaje kugenda gute ko urubanza rwatangiye tubona rugenda neza ko rugeze mu hagati tubona uratunguranye uti ngewe ntabwo nongera kuburana mutabanje kumbwira uburyo nagejejwe hano. Bo bati ugomba kuburana niba ushaka kuzaza icyo kibazo uzakijuririra ariko ukavuga uti ngiye ntabwo nzagaruka n'ubundi nta rubanza mbona muzancira. Hari ahantu byaje gute ko urubanza bwari rwatangiye neza? Mu by'ukuri ibikorerwa i Kigali biteye agahinda. Bwa mbere urabona gushimuta abantu aribyo bita transnational repression, kujya kwicira abantu mu bihugu byo hanze. Ba Sendashonga twese tuzi ko babarasiye za Nairobi, ba Karegeya babice za Afurika y'Epfo, bari izindi n'abandi bose babice muri za Kenya n'ahandi n'ahandi n'ahandi. Kurema rero ibyaha, gutinya abantu, leta y'u Rwanda ikabarimira ibyaha, byabaye umwuga. Byabaye umwuga ku buryo njye nkigera Kigali banzaniye ibirego bandega, byari ibirego bigeze kuri 13. Muri ibyo birego hari harimo n'uko nari interahamwe y'umujenosideri, nari ndi isi yose irahazi ntabwo ari ibanga. Ariko muri ibyo birego bandegaga bari bandemeye hari harimo n'ibisa bityo n'icyo ngicyo n'ibindi byinshi bisa nacyo bidasa nanjye wo muri 94, kuko aho nari ndi hose nk'uko nakubwiye isi yose irahazi. Bamaze kubirema bya birego 13 byari bifite amadokima baremye. Abantu mwabonye ko hari n'abo mu banshinjaga, mwabonye ko hari n'umuntu waje akavuga ati jyewe rwose hari ibintu mwanyandikiye ntabwo nzi gusoma, nyaboneka nimumpe nimumfashe munsomere. Urumva kurema ibirego kugeza aho leta y'u Rwanda iyobowe na Paul Kagame igenda ikanaremera igaha n'umuntu n'umuntu ugasaba umuntu kujya gushinja ikamwandikira ibintu atazi no gusoma bikamunanira. Bari rero bankoreye dosiye nini cyane irimo ibirego 13 na pièce attachée donc za pièce zirimo amadokima 300. Buri dokima yari ifite pièce attachée nibura amapaji 10. Ubwo ngo ibyo byose umuntu abishyize hamwe byari ibirego, urumva ko byari amapaji 300 nagombaga gusoma. Nanone muri bwa bugome banzanira ya dosiye bayinzanira hasigaye nk'icyumweru cyangwa kitagezeho kugira ngo njye kuburana. Barayinzanira barayimpereza bati dore dosiye yawe, ntafite ahantu nyisomera, dore ibyo tukurega, udafite aho usomera ibyo bintu ntawe uzabibona. Habaye no gukururana kuremereye ndetse biragenda bigera no mu rukiko n'abacamanza barimwo uriya Antoine Muhima baza no ku rukiko bareba iyo dosiye nabo baburanishaga bareba basanga umuntu adashobora guhita ajya kwiburana nibura atazi ibirimo. Nibwo rero jyewe nabwiye urukiko, ndi mu rukiko ndababwira nti mbere y'uko mumburanisha bwa mbere, kandi byari logique byari ukuri kwambaye ubusa, ni bwa mbere nimubanze mubwire iyi si si mwebwe mwashyize ubanza kuri za rezo sosiyo, nimubwire iyi si uko nageze aha ngaha, nageze aha nte, nageze aha mu buryo bwemewe n'amategeko cyangwa nageze aha ngaha nashimuswe. Nimukemure icyo ngicyo
ikindi cyakabiri ni gihe umunyururu ni gihewe victime none gihewe victime ni mumpe nibura amezi atandatu ngende nicare nsome ibi birego byose mu ndega mbisubiremwo mbisobanukirwe mbiganireho n'abavoka banjye noneho nyuma y'amezi atandatu nzaza mburane icyo gihe nibwo perezida w'urubanza rwanjye ari we uriya mugabo nyine navugaga mu mazina Antoine Muhima nibwo yavuze ati okay duhe iminota 15 tugende tubiganireho nyuma y'iminota 15 turaza tukubwire niba urubanza rukomeza cyangwa rudakomeza kuko koko ufite rezo ni byinshi ugomba kubanza ukabisaba baragenda bagenda bagiye kumara ya minota 15 bagarutse nyuma y'amasaha atatu nyuma y'amasaha atatu nibwo baje noneho barambwira ngo urubanza rurakomeza bambwiye ngo urubanza rurakomeza ndareba ni uru rubanza byose urumva atari agahimano atari ukugira ngo banshe igihanga kandi ku bintu ntanazi n'ibyo ari byo noneho mpita nzamura agatoki ndababwira nti mu by'ukuri kwa kundi nababwiye namwe mwarabikurikiye ndi mu rukiko mu by'ukuri nari nizeye ko hano hari ubutabera ariko nkurikije ibyo ndimo mbona aka kanya hano nta butabera buhari kuko rero nta butabera buhari kuva aka kanya njyewe mvuye mu rubanza nyakubahwa Bwana Greffier nyandikira kanote noneho mu makopi abiri kavuga yuko mvuye mu rubanza kopi imwe iraba ari iy'urukiko iyindi iraba ari iyanjye noneho mbona abantu bararebanye barumiwe bati umuntu ashobora ate kuva mu rubanza ntibabyemeye ariko nyuma y'igihe runaka mbona perezida w'urubanza ati bimwandikire barabinyandikira ndabisinya maze kubisinya nti nyaboneka nimunjyane kuri gereza batoya bati ntabwo tukujyana wenyine urategereza abandi okay ariko ubwo nguko rero uko navuye mu rubanza kuko reba abagabo b'ibinyoma babaremano reba ibirego by'ibinyoma by'ibiremano byo gushimutwa n'ibindi byose mfite mva mu rubanza nta rubanza rwarisesabagina hariya ahantu kuko mbere kugira ngo bemere ko urubanza ruza hariya bagiye no guhamagara amaradiyo mpuzamahanga bari bazi ko barangije kugutera ubwoba ubwo ndimo ndavuga nk'umuntu wareberaga umupira hanze muri sitade tureba umupira bita porogaramu barangije kumubwira ko rwose barangije gutera igipindi cyagufashe ibintu byose uzabyemera ko nta kibazo kuri bo kugeza ubwo bageze iriya confidence bavuga bati reka tuzane n'ibinyamakuru international twerekane ko Paul Kagame na Paul Kagame mugenzi wa ariko ubundi buriya tuzanabaza n'icyo mupfa ko mwese muri ba Paul sinzi numva mwakagombye kuba mwuzuzanya ntagaciyemo mbabarire noneho turavuga tutari ko hari ahantu ni ahantu bamukubise ahantu hababaza cyane kuko kwivana mu rubanza yari yatanze we yamaze kumva ko byose biri muri faveri muri feva yiwe ayahamagara ibinyamakuru byose wagira ngo ni amaseri yashaka gukoramo ariko ugeze hari ukubise miliya rugundi ihene nkeka ko ni katakore wakubise bariya bacamanza bose nabo babonaga ko urubanza mo waburanisha ari urwandanze ahubwo ari umuntu umwe uri hariya ushaka kugira ngo yerekane ko agufite ubuhangange ku gipimo runaka icya ni ikintu nkeka ko na n'uyu munsi wa none mpita Paul Kagame ntabwo ntinya kubivuga hari ahantu irya jesiti wakoze hari ahantu yerekanye ko mu gihugu cyacu nta butabera tugira kandi koko nibyo koko ntabwo bakagombye kukuburanisha mu mizi batarabisobanurira ukuntu wageze hari biba n'amahire ibinyamakuru byose bihari karagaciyemo noneho ngira ngo rero dukomezamo hari byinshi cyane nakomeje kugenda ndeba rwose barimo barananyandikira abakunzi ba radiyo umwe abanyarwanda aho bari hose hari nk'uwo mbonye uri mu Rwanda arambwiye ati tubarize umugabo wacu rwose Paul Sensabagina mutubarize uti
hariya mwari muri mwumvishije mute umunsi mwari mugiye gusohoka uwo munsi byari bimeze gute ese aho mwari muri byari mu masangahe abandi banyura urusebo babyifashemo gute ese ijambo rya nyuma wabwiwemo hariya ni irihe ese ari abacungagereza nta kintu baba barakubwiye kuko cyane cyane ko twumvise ko mushobora kuba mwasohotsemo mu ijoro ngira ngo dusangize urya munsi ese mwari mwamenye yuko muri buze gusohoka cyangwa namwe mwabimenye baje kubatwara ni umukunzi arambaje kugira ngo yumve urya munsi ku irya saha bakubwiye bati nyamara porosesi bagena ugomba kugenda hari hashize iminsi leta y'u Rwanda nayo bitayoroheye iri mu mpaka na communauté internationale n'ibihugu nka za leta zunze ubumwe za union européenne n'ibindi bihugu byinshi cyane igihugu ku giti cyacyo izo mpaka zari zimaze iminsi zigibwa hari icyo bita pressure ariko Kagame bazakubwira ko pressure hano idakora icyo gihe rero pressure yari ihari noneho umunsi umwe tariki ya 24 z'ukwezi kwa gatatu ni n'umunsi ejo bundi abaturanyi badutunguye hano baza tugize dutya tubona abantu baraje benshi b'abaturanyi n'amawuwa baje kwibuka n'amawuwa n'utundi tuntu twinshi baje kwibuka gufungurwa kwanjye ubwo rero nanone ubwo uwo munsi nyine nafunguweho hari kuri 24 z'ukwezi kwa gatatu murumva ko hashize ibyumweru bibiri gusa noneho ndamvugana n'umuryango wanjye hari no kwa gatanu ariho vendredi nibwo rero nagiranaga ikiganiro n'umugore wanjye n'abana banjye n'umuryango nubwo bo batemeraga yuko mvugisha umuryango na muntu nari mfite uburenganzira bwo kuvugisha ari umugore wanjye gusa ariko we iyo namuvugishaga yakonekitaga n'abandi rimwe nkumva umuntu arambwiye ati uraho se tu nibyo ngibyo kandi twavuganaga iminota itanu nabyo urumva ko iminota itanu nimuraho murabeho uwo munsi rero navuganye n'umuryango wanjye kuri uwo wa gatanu tariki ya 24 y'ukwa gatatu k'umwaka ushize noneho umuryango urambwira uti ese wabimenye kuko twavuganaga mu bintu bisa n'amarenga ntoya mbati banshira amarenga nsa n'uwumvise icyo ari cyo noneho bamaze kunshira amarenga ba minota itanu ndongera baranyinjiza banjyana hahandi muri ya confinement yanjye hahandi muri bwa bwiherero butagira undi muntu wundi ubumenya bamaze kungezayo ubwo ndategereza ndavuga nti buriya yenda ahari baraza kumbwira mu masaha yenda hari nko mu masaha kumi saa kumi irageze ntibambwiye ko ndi busohoke saa kumi n'imwe irageze saa kumi n'ebyiri saa moya saa mbiri z'ijoro noneho saa mbiri z'ijoro zigeze nsa n'ucitse intege ndagiye nicara ku gatanda kanjye nifata ku gahanga numiwe noneho nifashe ku gahanga numiwe nko mu masaha mbiri n'igice numva ikigufuri gifunze ikintu cy'icyugi kiba hasi muri etaje ndarindimo kuko muri etaje ndarindimo rijya amagambo genyine numva ikigufuri bya bigufuri binini cyane bifunze ibyo byugi binini byo mu magereza by'ibyuma numva cya kigufuri gisekuye ku cyuma nsa n'uwitera hejuru kuko nari ntunguwe no kumva ko hari abantu baje aho ngaho muri iryo joro noneho ngize ntya nyuma y'amasogonda runaka numva kuko nabaga kuri etaje ya mbere numva n'ikindi cyugi cyo kuri etaje ya mbere nacyo kirasekuye ya etaje nari nabagaho ngize ntya mbona deregiteri wa gereza suderegiteri abashinzwe umutekano abasirikare abapolisi b'abandi b'amagarade menshi cyane hano ku ntugu ngize ntya mbona bose numva bose binjiye muri koridoro
yaho ngaho nabaga ndebije noneho dere giteraraza arambwira ndeba arambwira ngo haguruka ngo haguruka ugende haguruke haguruke ngende ngende sengeye ngo uyu munsi wafunguwe ngo haguruka uve hano rekada niba nanafunguwe rero nyakubahwa diregiteri iwacu mu muryango tugira umuco tradisiyo iyo umugabo yatashye akaba yageze mu rugo bakaba bugariye uwo mugabo iryo joro ntiyongera gusohoka ni umuco wacu kuva kuri sogokuruza na sogokuru na data nanjye ubwanjye iyo umugabo yatashye aba yatashye ntabwo yongera gusohoka ngo sohoka se nyakubahwa bwana diregiteri mwanyumvise ako kanya ahita ahamagara komiseri jenerali w'amagereza nawe wari uri aho ngaho ku muryango wa gereza aramubwira ati cya gikenyera yanze gusohoka noneho amaze kubimubwira ubwo diregiteri wa gereza ngo mumpe arambwira ngo sohoka ngo uyu munsi wafunguwe nturara muri gereza mbese nyakubahwa bwana komiseri jenerali uyu muntu wanyu diregiteri yababwiye ibyo namubwiye nubwo rero yaba atabibabwiye reka nongere mbibasubiriremo kuko nizera yuko ubutumwa bwagiye neza iyo jyewe mbwitangiye ndongera mbimusubiriramo ntikubw'ibyo rero sinsohoka nzasohoka ejo mu gitondo ngo hari n'abadiporomate bagutegereje hano ni abo badiporomate nyaboneka mubanshimire mubambwirire yuko mubabwire yuko tuzabona ejo ako kanya ahita akupa hashira iminota nka 30 hashize iminota nka 30 telefone ya diregiteri ubwo arimo azenguruka aho na sudiregiteri bari no muri za koridoru nanjye ubwo navuye ku gatanda kanjye ubwo nari nicaye ndimo ndeba abo bantu barimo bizungurutsa barakaye cyane noneho nyuma y'iminota nka 30 numva nanone baro ya telefone ya diregiteri yongeye irasona telefone ya diregiteri yongeye gusona nibwo noneho nanone na diregiteri yabwiye komiseri jenerali abwira diregiteri ngo mpereza wa mugabo nongere muvugishe arongera aramumpereza ngo ampereza noneho amumpereje nawe ampereza ambasaderi wa etazuni wari umaze kugera aho ngaho arambwira ati ari introduza amaze kwiyentoroduza arambwira ati tuje kugutwara tuje kugufungura wafunguwe ndetse n'ikimenyimenyi reka nguhe na konsuli wa etazuni wacu kuko konsuli niwe nari nsanzwe nzi ntiwazaga kundeba buri kwezi noneho ahita ampereza konsuli aseka cyane yishimye ati tuje kugufungura noneho nshobora kwica amategeko y'umuryango nimureke mpfunyike noneho nimara gupfunyika ndasohoka ubwo ngubwo ndabasanga aho ngaho hanze ubwo noneho rero nica amategeko y'umuryango koko nitegura gusohoka nibwo natangiye guhambira ibintu byanjye bimwe mbishyira mu mashuka mu dushuka nari mfite birimo ibitabo n'utundi n'imyenda bagiye banyoherereza nari mfite ivarizi imwe n'agasake umuntu ajyana mu ntoki kandi nari nkeneye andi mavarize nk'abiri noneho ubwo ndapfunyika maze gupfunyika nyuma nko masaha ine n'igice nibwo noneho twasohotse ariko ubwo hagati aho cyagiye mu masaha mbiri n'igice igihe diregiteri na sudiregiteri n'aba basirikare bazaga kundeba b'abanyururu bari bategereje yuko ndi buze gusohoka kugira ngo bampe ubutumwa nabo babonye diregiteri barategereje baraheba ariko bamwe bari hanze babonye diregiteri yinjiye aho nabaga noneho nabo baravuga bati wa muntu ubanza bagiye kumusohora nijoro noneho ubwo ngubwo nibwo barakomeza babahungaho bategereza ko diregiteri aza gusohoka
mu masaha ine n'igice nibwo bambonye rero nsohotse na n'imizigo yanjye y'amavarisi n'ibipfunyika by'amashuka n'ibindi noneho bambonye abasirikare aribo bintwaje b'abasirikare b'amagarade nibo bari babintwaje noneho babonye ibyo bintu n'abasirikare babitwaye nibwo ba banyururu bari bakoze umusitari kuva kuri block nabagamo ukagenda ukagera kuri sorti aho basohokera muri gereza sorti ya mbere ya ndi nini ijya hanze bari hari abantu bakoze umusitari munini cyane noneho bambonye batangira kuvuza batangira bamwe bavuza induru abandi batangira kumvugisha bampa ubutumwa bavuga bati Bwana Rusesabagina rwose waratuvugiye wavugiye abanyarwanda igihe cyose wari utari waza muri gereza none uku kuzimu urakubonye nawe ukubayemo iki gihe cyose hamaze turakwinginze nanone nyaboneka ugiye hanze ubwo ugiye hanze ukomeze utuvugire ni nazo mpamvu n'ubundi ntazaceceka kuko ibiri hariya bigomba gushyirwa ku karubanda isi yose yasi yabyirengagije yakomeje kubyirengagiza kuva byatangira kugeza none ahangaha noneho nayo ikeneye yuko tuyikangura kandi ntabwo tuzayikangura ducecetse murakoze cyane iri ni ubutumwa buryoheye amatwi kubwumva cyane cyane ko tuba turimo tubwirwa n'umuntu wabibaye mutarabibwiwe tubwiye muri makeya uwo munsi ukuntu byagenze murasohotse igihe cyo gufata indege kiragiye wenda ntabwo tuje kubaza ariko nza kuza kwibaza ikintu kimwe ntabwo ngo ushubije inyuma cyane ariko nshaka kwibaza ikintu kimwe nk'izi imanza zose wari urimo hari ikintu numva ntashobora gusiga ubwo amerika yari itangiye gupushinga Kagame avuga ngo puresha hano twabonye bafata umuntu abantu babiri nkeka ko bari mu bantu barokokeye hariya muri mikorine tuza kubonamo abantu bakoreshejwe propaganda ndende cyane aho twabonanyemo ba udetanye na mirimo tubonamo ba Bernard Makuza aribo barimo kuvugishwa kugira ngo bahangane n'igitutu cy'umuntu bita Blinken cyagiye Blinken yaravuye i Kigali nabo batangiza urundi rugamba noneho rwo gusenya icyo twita ibikorwa byawe wakoze ibintu byabaye ku manywa y'ihangu twabakurikiranye ejo bundi mu kiganiro wagiranye n'uriya mudamu kuri CNN uriya mudamu jenoside igitangira yaje hariya yatubwiye ko yaje hariya yaje gukavaringa cyangwa gukurikirana ibyarimo biba iki kintu ugitekerezaho iki aho hari abantu nkeka ko abona ni abantu babiri bashobora kuba barabonye ubufasha bwawe yaba ari Odeta yaba ari Bernard Makuza nkeka ko mu bantu baba nafashijwe nawe ni abantu nkeka ko mu mitima yabo birimo ariko tukaba twabonye imbere ya za kamera aribo bifashishijwe gusenya ubumuntu bwawe mu magambo make yangira ngo iki kintu kuko rimwe na rimwe hari byinshi cyane byo kugaya ukuntu bajya bavuga ngo byibuze ni umuntu utaba ufite waba utinya kumuvugaho ibyiza yakoze wakagombye byibuze guceceka abantu nk'abariya muri sosiyete nyarwanda cyane cyane ko tubona ko ari abantu bakagombye kuba ari ijisho rya rubanda bakagombye kuba aribo imboni za rubanda cyangwa se aribo cyitegerezo cya rubanda iyo bahindutse kuriya bakaba igikoresho cyo guhimbira abantu ibyaha gusenya ibyiza abantu baba baragezeho barakoze cyane cyane ko birivugira mu mutima wawe wabifashe gute ko nkeka ko wabikurikiranye kandi nkeka ko n'ibyo kugaya abantu benshi cyane nanjye ndimo twavuga tuti abantu nk'abangaba buriya babaho muri sosiyete ariko birababaza cyane yari abantu bari mu myanya ifata ibyemezo bariya ineza nabagiriye cyane cyane umuryango wo kwa Gasasira na Odeta Nyiramirimo
ndetse na Makuza waje muri Mirikorine ava maraso ibyiza nabagiriye Imana yonyine niyo ibizi kuko ni ikindi kiganiro kirekire ariko umunyarwanda mukuru yaravuze ati ujye ugira neza wigendere wikomereze kuko ya neza muzahurira imbere kandi nutanahura nayo abazagukomokaho bazahura nayo undi nanone munyarwanda mukuru nawe yaravuze ati byago ntugahore kandi byago ntukabure kuko uwo witwa byago ni ukwereka inshuti nyanshuti babandi bazakurambaho babandi bazaba bawe wabishaka utabishaka mumaze n'imyaka 10 cyangwa 20 mutabonana ariko bagahagarara mu ruhande rwawe igihe cyose bazi yuko urengana abo narababonye nanone byago ni uzakwereka babandi mwahuzwaga n'akarahuri ka byeri cyangwa ka divayi cyangwa whisky cyangwa n'umunopfu wa steak ku isahani barahari rero nk'abo ngabo benshi abo muzahuzwa n'umunopfu amagara yaterwa hejuru ukabona bose barazimiye barirukanse ukabashaka ukababura n'abo ngabo ba Makuza n'abo ngabo ba Nyiramirimo